N'izo miliyoni numva mwishimiye, reka reka, zabagejeje mu bicu, mujyane zibatunganye. Njye Ushobora ntazo kuba nshaka. wumvishe nabi, ni ukuri. Uratubeshyera. Ushobora kuba wumvishe, kandi buri muntu wumviriza yumva bibi. Uratubeshyera. Ni ukuri. Yumva. Tekereza neza pe, ntufate umwanzuro Ubu uhubutse. urareba ukabona njyewe umutwe wanjye ni vide, ku buryo ntashobora kumva ibyo mwari murimo. Olivier ko yatinze bite? Arayambeshye ngo araza, araza, nkaba mbona amasaha akuze. Ese kare niwe yagiye? Ibintu byo muri uru rugo nabyo birancanga pe. Karibu. Oh chérie, biteze? Mva watinze ndeka. Muhobera ariko. Ndanze. Si ubwo wamuhobera? Watinze, igihano nguhaye nicyo kwicara, ntabwo ngo. Okay, ntari Amakuru? Ameze neza ariko nubwo wanyirakaje. Ngenda se, ko watinze urambaje iki? Ariko urasa neza. Hmm? Urasa neza. Ibisanzwe. Ayikibuki. Ngenda sha. Nzanira agashyisi. Nakubwira, banza unganize. Uganirize. Nkubwire iki? Wariye? Igomana. Umuntu ungana nanjye ubona ntariye. Sha, yumvira nk'ikibazo cyoroshye koko. Hari igihe nyine mba nguhangayikiye, mvuga nti: "Se ubu chérie wanjye ahantu ari bimeze bite? Yiyitayeho se?" Ugiye kuzabushakira umuntu ukwitaho. Ngaho se sha. Muri buri kimwe Wabyaye. cyose. Ziriya mbabura nyicitse gatirano nowe kireni yatuma nanje aritora akanga guteka n'isahani ntashobora kuyoza, yigize nyine sire itungwa ngo aranduta. Njye nibyo nshaka kuruhura iminsi mike pe. Shagira vuba ni ukuri. Mfitiye surprise. Mwese mwarabatinze. Nayo nyitegura ifora ifora ni iki nkuzaniye? Nkora mu mufuka wa nta na telefone irimo, se ubwo wabuzanye ikivugishije ukuri? Nyine we fomboza tu, urakeka ari iki nkuzaniye? Biswi se? Wifuza utuntu duciriritse. Faye. Wajya uzaba ikintu gifatika. Ngeze ko amafaranga afite, nta kibazo mfite, urugero nifuza iki kintu? Nari nshinze. Gusa cyangwa ndagikeneye, yenda sinibona iki. Ah, yarahumirizaho gato yamwereke. Hmm? Waba ugiye kunyiba? Ntabwo ngenda umujura. Ok, twagiye. Ntabwo uri kureba, nturebe. Ntabwo ndi kureba. Ndakerewe. Ubu yaburetse, tuza. Ntabwo urumva wagurutse ugiye. Ndahari chérie, ndahari. Ndananiwe disi. Okay, ngaho reba. Reka reka, nibyo se byarimo? Chérie, mu gihe tumaranye nagira ngo nkubwire ko nifuza ko umbera umugore. Ese uri sérieux? Chérie, urabizi kuba kure yawe birangora. Izi saha nifuje ko naguhora iruhande, ukampora iruhande, nagukumbura nkakubona, wankumbura ukambona. Muri make nakwizaho bihagije, tumara igihe kinini, nifuza ko wambera umugore. Ubu witeguye ko mfite ibibazo byawe? Ni ukuri pe. Yesu we, madamu Olivier, ibintu ntaserebuye kire na hano naraza kwiyahura ni uko. Urabyumva ute se? Gusa ni igihe ndi kurota. Tuzi umutima, ni wowe, urabizi ni wowe wanjye, ndagukunda, nta wundi nagusimbuza. Turanywera he? Ah, ntaho. Chérie, uranze? Harabura ikindi kintu kimwe. Iki se? Gishaka. Iki se? Gishaka nyine. Ushaka iki? Urumva nta kindi kintu kibura. Ibintu maze ntabwo bikunejeje? Yesu, cyane, biranejeje birenze urugero, ariko harabura akantu gato gato. Ubukwe. Ese ubukwe bwahita buba muri iri joro? Ese ikintu wakoze ni iki? Nta nubwo tubinywera se. Nawe rero. Ibyo ni ibisanzwe shu, ni ukuri ibyo ni ibisanzwe. Umusore, umuntu ukora ibi ngibi hari icyo atagukorera, arabura iki se? Gusa ikintu kibura, shyiramo nimero yawe ya konti yawe, ngiye kuguhereza miliyoni 7 kugira ngo wishime bikubye kabiri uko unshimishije. Okay. Aha. Gira vuba ariko, amafaranga agishyushye, mbona uri kwigira ntuza. Dore kode ya banki niyo ngiyo. Okay, iyi niyo konti yawe? Ya. Amarezo se shahu? Miliyoni 7 zose? Yaje. Umva ibi bintu barayagera amakere yariyahura. Reba nimba message yaje mwana. Ndayibona. Allo? Oui. Olivier, salamu. Hello? Umeze ute sa Olivier? Meze neza cyane. Umeze bon? Meze neza kabisa, ibintu ni sawa. Ngama amakuru rero, ubu amatsiko yanyishe, ndumva nenda nko guturika. Warumbwiye? Amatsiko amereye nabi, ndumva nenda nko guturika. Ndagira ngo nyine umbwire ku bya ya deal uko byagenze. Ngaho mbwira uko wateye ivi, uko byagenze byose nyine, ni inkuru mbese, ndumva nashyushye. Cyane, ibintu ni sawa kabisa. Wumve ngo ejo naragiporopoje. Rero urumva? Nagiporopoje yita kimubita utuyemu 7. Yesu we, ngo ngwiki? Yemu 7 ubu ngubu nzikenyereyeho kabisa. Jesus, ubuse Mana we, turahura gute ngo untemo? Urumva ko ibintu ari sawa kabisa, ibintu biri kugenda neza. Turahura gute ngo untemo se, ko numva ibintu biryoshye rwose, ayo mafaranga utatangira kuyarya wenyine? Ariko sha, ahantu uri wanza nta network zihari mana, uri mu rugo? Ntabwo uri kunyumva? Sha, ntabwo ndi kukumva neza kabisa, hari aho biri kugera bigacika. Ariko noneho uri kunyumva? Mhm. Noneho urimo kunyumva? Eh, uko biri. Ewe sha, ndishimye, Imana ishimwe, numva imipango yacu iri kugerwaho, ahubwo ni ugushaka ukuntu duhura tukabinywera rwose, ndumva biri kugenda neza, tugombe tubinywere Mana yanjye. Cyane kabisa, ahubwo uraboneka ryari mana? Sha mva, reka nze mbanze ndebe niba adashobora kunkengura, mbanze ncunga ataza kunkurikira akamenya ko ari we nje kureba hagashya. Aramutse ankurikiye akamvumbura akamenya ko nje kukureba, noneho yaduhitana, yatwirenza neza neza. Mana, ariya ni makeya, tugomba kumukuramo amafaranga. Urabona ko icyo kiba ari ikizazame, nta kintu kiba cyitayeho. Sha umva, nta kintu kimureba, kandi ibifaranga afite sinzi iyo yabivanye, afite ibifaranga byinshi, ntiwamenya ngo yabikuye byagenze bite, tugomba kuyarya. Sha, tugomba kuyarya gake gake gake. Umva, twitonze. Kandi buriya kirandeba kikagira ngo ni urukundo nyine tu, cyari cyaguyemo nyine, ubona cyafashwe n'iki n'iki. Cyakorewe kiri kurerembura. Eh, byataye. Mana we, sha umva, sha ni wowe wanjye, ubundi nawe ndakwemera muri deal uba ukubiye. Eh, ku mutima nawe ndi kujya nigihe cyaramvuga nti kabisa umupango wanjye mugezeho. Wow, umva rero nkubwire. Yo. Reka nze muneke ndebe nyine menye gahunda ze z'umunsi n'ukuntu bimeze byose, niba adashobora kudukeka ndahita nitegura, ubundi nguhamagare maze kwitunganya nyine, nkubwire duhure tujye guserebura intsinzi mwana. Yabona ako kantu kabisa. Sha tugomba kubinywera rwose kandi vuba. Ariko nawe ndakwemera mwana, nawe ndakwemera, uba uri gukina deal fresh fresh. Sawa mwana mayiji, ubwo naha mu kanya. Asante sana. Sawa. Sawa. Olivier yakoze umuti kwe, M 7 zose, 7M. Sha mwana, uriya mukobwa afite ibiceri, tugomba kubirya uko byagenda kose. Se Olivier ntabwo najya kumureba aka kanya. Yinjira. Ya, Clemy, Eh. umeze bite se? Mani wose. Umva, ni wowe wa Bera ari heza? Naho hari sinzi aho agiye, yava mu kanya, ndamurebye ndamubura, sinzi iyo yamunganiye. Ntose mwana. Iyi nkuru mbonye 7M. Mbonye ntagumya kuyivuga kuri telefone man. Uzi ko ndeba utasaze. Siko byantunguye se? Ko niba utasaze Ntabwo mwana, njye byakwereka nkizibona umutima nahita wanjye noragura ukuntu. n'amasashi baziguhaye gutyo, urumva utuje nta n'ikibazo ufite. Igituma nuza nuko nzi ko nzamukuraho n'andi arenze ariya. Mwana afite ibiceri we. Ntabwo si biriya bifaranga kibikuraho Imana. Nanjye sinakubeshya, umuntu ni mutoya, umuntu ntiwamenya ibifaranga byose bimeze. Ko nagize ngo ndi kwerekwa se? Abikurahe mana? Ubu ni ukumutwaza gake rero nyine, noneho ugende umukunde, wikundishwe, mubishukashuke, uvuge umugura utugifuti, dore wabonye n'amafaranga. Uzi umuntu waguhaye 7M kumukubita nk'akagifuti k'icumi ka 20 kangahe? None se Nagishoramo 50. Ahita avuga ati muhungu arakubiye, aragukubita 10M. Ugomba kumenya ubwenge uko byagenda kose. Ahubwo se turanyweraho Imana? Shana, turanywera ahera ko ayo mafaranga ari menshi cyane. Ngiye mbonye uri buntinze, aravuga ni kanze nkurebe n'ubundi mutakareho twigendere. Tugomba gushaka ariko ahantu tunywera hakubiye, kuko ntabwo twajya aho dusanzwe tujya, ayo mafaranga ari menshi. Niyo twabura n'akahemu kamwe n'ubundi twabona. Twabikiza kandi azaduha izindi nyinshi. Buriya ngo afite gahunda yo kungura n'imodoka. Yego se, arashaka umugabo wa arashaka umugabo, natwe tugomba tuya Cyaragumiwe. Tugomba tu Murarutse mumazemo munenekuye kukibona n'ibisatsi bizingazinze nk'intuza gusa hehe. Wari uri hano? Subiramo ibiganiro, nanjye kumva mwe mufite. Ndi kuganira na mushiki wawe nyine. Ese ko yaje akakubura? Yaje. Nari kubura ku kuba muganirizaho Kera gake. Niba ndi igiki? Nta kintu njye navuze, nari nimuganirijeho gato ngo atarambirwa. Se iyi nzu wicayemo ni iya so, ni iya nyoko, ni iyande ngo Ni iki kiri bugende? gutera Gira ngo kugana? ubaze aka kanya upfuye uranutse. Dupfuye ikize mu gihe ntutwaye iki ko nanjye nagowe koko? Wibuka uburyo nagucumbikiye umeze? None se nakoze iki? Wakigoryiwe. Chérie we, tukana ariko. Ziba, ndakura inkoraho. Se ko warakaye byagenze ute? Nshaka amafaranga yanjye. Karabaye, gift wampaye se? Ibintu nagutakajeho byose urabizi uko bingana. Ugiye kunyishyuza amafaranga wampaye njyewe? Mbese ugatinyuka ngo narwambitse impeta nkwerere wamaheru, amafaranga yanjye wayaryaga kugira ngo bitagenda gute? None uririrwa utobanga iyo nkecuru ikwicaye iruhande ngo nawe ngo ubonye ngo ibiki n'ibiki. Ese watwumvirije? Si kukiwumviriza? Kimeze n'ibisatsi bibi gusa. Ubusa akanya urukundo rwose wankundaga umbonyemo. Olivier, mayibobo. Ndakubwiye ngo ziba, wongere uzibe subutu Kereni, iyi nzu sinkigushakamo ukundi, n'izo miliyoni numva mwishimiye, reka reka zabagejeje mu bicu, mujyane zibatungane. Njye Ushobora ntazo kuba nshaka. wumvishe nabi, ni ukuri. Uratubeshyera. Ushobora kuba wumvishe nabi, kandi buri muntu wumviriza yumva bibi. Uratubeshyera. Ni ukuri. Yumva. Tekereza neza pe, ntufate umwanzuro Ubu uhubutse. urareba ukabona njyewe umutwe wanjye ni vide ku buryo ntashobora kumva ibyo mwari murimo, nta soni? Ntabwo nagufata. Wari ubonye banki, wari ubonye aho uyora. Reka nkubwire, nubwo nayo ngayo yatwaye ntacyo azakumarira, n'ubundi uzapfa uri imbwa. Ubu si byo nagutakajeho, n'ubundi ubuze kuba usa n'ingegero uri gasegege igenda guswi guswi. Mukeka ko ayo ngayo agiye yambabaza? Iki ni igiki? Iki wari waguze 500 watoraguye nicyo gihe we urimo utinyuka ukavugiraho.